Yes, reka twongere tubasuhuze, inshuti bakunzi ba Iwacu Kindness Mission. Nk'uko mubizi, turi muri ya gahunda yo gukomeza dusura hirya no hino hano mu karere ka Kirehe, handi bita mu Gisaka. Tureba ubuzima bw'abaturage babayeho, ese ibikorwa remezo bihari, ibintu bidasanzwe bihari. Hanyuma kuri live twakoze ejo bundi, harimo umufana wacu cyangwa se umusubscribers wacu se cyangwa umuntu udukurikirana wadusabye ko twamutembereza Rusumo ku mupaka, ahari urugomero rw'amashanyarazi u Rwanda n'u Burundi ndetse na Tanzania bihuriyeho. Hanyuma rero uyu munsi twahageze, ariko mbere yo kugira ngo ntangire ngire icyo mbabwira kuri uru rugomero ruri aha ngaha, nagira ngo mbasabe, niba aribwo bwa mbere ugeze kuri channel, urebe munsi iyi video maze urebe ahantu handitse subscribe, ukandeho kugira ngo tujye tubana buri munsi mu makuru ndetse n'ubundi buzima bw'abaturage tugenda dusura hirya no hino. Kandi wibuke gusiga comment ndetse nibinagushobokera yewe na like ntigucike. Hanyuma rero aha turi, muri kubona hano inyuma yanjye, turi kuhabona urugomero. Hanyuma mbere yuko ngira icyo mbabwira, uyu ni umugezi urimo uri guhuramo imigezi ibiri. Umugezi wa mbere umena kugira ngo uyu mugezi tubone uba Akagera, bivuga ngo urimo umugezi wa Ruvubu, hakazamo n'umugezi w'Akagera. Byose bigahita byiteranya, aribyo biza hano bigafasha uru rugomero hano kubona amazi ahagije. Hanyuma rero iyi midugudu mubona hakurya ni imidugudu ya Tanzania, ni iy'abaturage ba Tanzania. Bivuze ngo u Rwanda na Tanzania bigabanira hehe? Hano kuri uyu mugezi w'Akagera. Hanyuma rero ari amazu mubona hakurya ni aya Tanzania, iyi ni ya misozi yahoze ari iy'u Rwanda mbere, ariko nyine bitewe n'uko abazungu bagiye gukata imipaka, bahita bakoresha amazi kuko babonaga aricyo kintu cyoroshye kuba cyagaragara, biba ngombwa ko bahita bakata gutyo nyine, birangira n'ubutaka buriya mubona bwo hakurya bugiye hakurya muri Tanzania, ariko bwahoze ari ubw'u Rwanda. Ikindi nababwiraho ni uko iyi midugudu mubona hano, abantu benshi bavuga Igiswahili, yego harimo n'abazi Ikinyarwanda, ariko ni Abatanzaniya bavuga Igiswahili pure cyuzuye. Ikindi murabona ibintu bimashini mubona by'imihondo n'ikintu cyubatse kimeze nk'ikiraro. Uru ni urugomero, ntabwo ari ikiraro, ni urugomero rw'amashanyarazi nk'uko nabivuze, ruhuriweho n'u Rwanda ndetse na Tanzania ndetse n'u Burundi. Hanyuma hari sitasiyo y'amashanyarazi hano, nubwo ubona bimeze gutya, hano haba harimo imashini nkeya hano mu mazi. Ubundi imashini nini ziri hariya ruguru ku gasozi ku gice cy'u Rwanda, ariho hari sitasiyo y'amashanyarazi agaburira ibyo bihugu byose bigiye bitandukanye. Hanyuma niba muri kubibona muri video, muri kubona ko hakurya hejuru ku misozi ho hari amapironi, hari amapironi niyo afasha mu gutwara umuriro uvuye kuri sitasiyo yo ku gice cyo kuri sitasiyo y'amashanyarazi iri mu gice cyo ku Rwanda, hanyuma bigahita bizamuka he? Tanzania. Hanyuma muri kubona n'andi mapoto asa nk'ari kuri kiriya gice, ari amapoto ajya mu gice cy'i Burundi. Hanyuma rero ubwo twebwe amapoto ajya mu Rwanda yo cyangwa se aya mapironi atwara umuriro ujya mu Rwanda ari ku gice cya ruguru, kuko sitasiyo iri ruguru hariya. Nabyo nimubishaka tuzahabatembereza tuhabereke. Icyangombwa icyifuzo cyanyu kiba ari itegeko kuri twe. Mutwandike muri comment mutubwire n'ahandi hantu mwifuza gusura tuzahagire. Hanyuma rero biriya bintu mubona by'umuhondo ni imashini. Ni imashini murabona, hari ikimashini kiri ku ruhande rusa nkaho rwa gutya, n'ikindi kiri hino gutya kimeze nkaho kiri ku kiraro. Kiriya cyo hirya gisa nkaho kiri ku ruhande rwa Tanzania ni imashini buriya iri kugenda, nubwo utapfa kubibona neza, ariko witegereje neza wabona ko iriya mashini iri kugenda. Ziriya mashini rero z'umuhondo icyo zimaze ni iki? Ziriya mashini z'umuhondo ni izigenda zikuramo ibyatsi biba byamanutse mu mugezi, hanyuma zikabizamura zikabikuramo kugira ngo bitajya mu mashini ziba ziri guhindura amazi ziyazamura hejuru, bikaba byazangiza, bigatuma umuriro utaboneka neza, cyangwa se bikaba ngombwa ko zisanwa mu bundi buryo bitewe n'uko ibyo byatsi biba byagiyemo. Hanyuma urumva iriya mashini yo ku ruhande rwo hirya ikuramo ibyatsi bisa nkaho byagiye ku ruhande rwo hirya, hanyuma iyi ngiyi isa nkaho iri ku kiraro nyine, cyo twakwita nk'ikiraro, yo igakuramo ibyatsi biba byaziyemo hagati. Hanyuma no hino hari n'indi mashini nayo igenda ikuramo ibyatsi byo ku ruhande rwo hino. Hanyuma rero nk'uko mubibona, urabona nk'iriya mashini buriya yari ibaye nk'aho ibizamura bigeze hejuru isa nk'ibirekura, bisa nk'aho iri kubirundira hamwe kugira ngo ize kongera ibiyorere rimwe. Hanyuma ikindi kintu nababwira rero kuri iki gice cy'uru rugomero, urutindo cyangwa se ikiraro kigabanya u Rwanda na Tanzania ahandi imodoka zinyura, nacyo cya kindi mwibuka, niba mubyibuka neza, Perezida Pombe Magufuli ndetse na Perezida Kagame baje gutaha, kirara hirya, naho tuzagaruka dushaka akanya tuhabatembereze. Muharebe. Hanyuma kugira ngo utazacikwa, reba munsi y'iyi video maze urebe ahantu handitse subscribe, ukandeho kugira ngo tujye dukomeza kubana mu bintu byinshi bigiye bitandukanye tunyuza kuri iyi channel. Ni iyacu kandi namwe ni iyanyu. Hanyuma rero ikindi kintu nababwiraho, murabona ubushize ubwo tuhaheruka ntabwo hari hameze gutya. Murabona hari hakurya hasa nkaho imihanda rwose bari kuyikora neza neza. Iriya mihanda mubona iri ku gice cya Tanzania hose byari ibifunzo cyangwa se byari ibintu bimeze nk'imihanda y'igitaka, nabwo ubona ko ari iy'abanyamaguru gusa. Ariko mu by'ukuri murabona ko imihanda baragerageje gukora. Mu by'ukuri ukabona ko uriya mudamu Samia Suluhu ari kugerageza gukora cyane kugira ngo Tanzania itere imbere. Hanyuma rero hari ikindi wifuza kugira ngo tuzagusurire cyangwa se tuzagutemberezeho, wakitwandikira muri comment. Hanyuma hano umuntu ashobora kwibaza ngo ese kwambuka umupaka uva mu Rwanda ujya Tanzania biremewe? Cyane rwose biremewe. Biremewe, ni ubuntu, ntacyo bagusaba. Icyo usabwa ni iki? Ni ukujya hariya kuri custom cyangwa se hariya ku mupaka, ukajya mu biro bakaguha agapapuro kakwemera kujya hanze. Cyokoze agapapuro ko kujya kurara yuko ntabwo byemewe. Ni ukugenda bakaguha agapapuro kakwemera kujya gutembera, icyangombwa ni uko urara ugarutse. Kurarayo byo ntabwo byemewe. Iyo bisabwa kurarayo cyangwa se iyo bibaye ngombwa kuri burareyo, ubwo nyine usaba pasiporo nk'abandi bisanzwe, hanyuma ukazagera gute, ukararayo, ukazagarukira igihe ushakiye. Njye nitwa Theogene.